Mu cyumba gitangirwamo amasomo y'ikoranabuhanga, umwarimu arimo gukoresha ururimi rw'amarenga asobanurira abanyeshuri uko bakoresha imbuga nkoranyambaga na porogaramu ya Microsoft Word na Excel. Hagenimana Irene yiga mu mwaka wa gatanu w'amashuri abanza. Avuga ko amaze kunguka ubumenyi butandukanye mu ijwi ry'umwarimu usemura. Mbo amaze kunguka Icyongereza, imibare, no kuba ashobora kuba yakoresha internet. Barashimira ababyeyi babo ko babazanye nyine kwiga hano, kuko nabo basa naho bari bahejwe iwabo, ariko ngubu barazamuka neza. Abana biga kuri iri shuri rya Nyabihu School for the Deaf ryita ku burezi bw'abana bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, bifuza kwiga bakaminuza. Jyewe ndashaka kuziga nkakomeza mu mashuri yanjye, nayarangiza nize umwaka wa mbere wa kabiri muri segonderi, narangiza nkazakora kuri computer nkiga ICT. Ababyeyi bashima uruhare rw'iri shuri, gusa basaba leta ko yabunganira ku mafaranga y'ishuri n'ibikoresho bishyura, ngo kuko agera ku 180,000 ku gihembwe ari menshi. Iki kigo mbona hari ikintu gifasha umwana wanjye, kubera yuko ubu asigaye ajya mu bandi bana agakina, nkabona nanjye biranejeje. Imibare iri hejuru ku buryo kuyabona bigoye. Leta ko hari umubyeyi kagira uburyo yafasha ibi bigo nk'ibi ngibi. Umuyobozi w'ishuri rya Nyabihu School for the Deaf Ngabonziza Louis agaragaza ko hakenewe ubufatanye bw'inzego zose mu kurushaho kwita ku bana bafite ubumuga. Twebwe nk'abarezi, ari ababyeyi, ari n'ubuyobozi, kugira ngo wa mwana nawe adahera hariya hasi cyangwa se ngo aheranwe, kandi mwabonye ko uyu mwana yize amenya hari n'abigira akamaro. Kugira ubumuga si ukudashobora nk'uko bigaragazwa n'aba bana, kuko nyuma y'amasomo bahabwa n'umwanya wo kwidagadura binyuze mu kuririmba na siporo. Yesu arankunda, akunda abana mana we, aleluya. Ishuri rya Nyabihu School for the Deaf kugeza ubu rifite abana 64 baturutse mu turere twa Burera, Gakenke, Musanze na Nyabihu. Kuva ryatangira muri 2013 rimaze kurangizamo abarenga 200 barimo n'abafashwa kuzamura impano zabo mu bugeni n'ubukorikori. Robert Byiringiro mu karere ka Nyabihu.